Bakunzi ba filime nyarwanda tukuzene filime nshyashya isohotse akakanya yitwa Dufite Imana Dufite Imana Mugore neza arahiye hanze njya kwiga ariko nza gutera umukobwa inda mbyara bwiza none nguyu yego rwose mugo mwiza ndagukunda nzamurera kutambwiye kufite nundi Zenan ndakuje mu cyumba Iri guca kuri YouTube channel yitwa Big Family TV rikansubiremo yitwa Big Family TV nyarukira y'ubwa mbere mu kwireba kuko akanya tuvugana yahageze Iri bako ahubwo se wowe uribona ubu ubona wananyigereza eh akundi bwi uri ugira umutima cyangwa niki bumbano baguteretse eh nibe nange ni umutima kowe ntabwo ngukira niba barabusize kwa muganga nawe uri mu kimoteri ugende ushaka gutora ubukoreshe kuko mbona ukoresha igice cyo hasi gusa dufite imana dufite imana ubizi urabizi nibonye nayiguha kandi nakintu nayikoraho rero nani iyo rigeze mbona kuba mu gitondo nabyutse ndambara mitanze njya kwishuri nakintu nigeze nkora rwose iyo kofi hoye iki ikutese na buri kofi yanjye yemo n'udufaranga ngiye kwifashisha Grandfrey, aho kugenda ure handi wajyanye n'umugura ko washunaniwe tujyama se bizo kureba neza. Oya, iki ni aho ndibuka neza rwose. Iyo ibintu bitinze birapfa kandi none muri iminsi. Oya, direka mubwire. Ndako sigeye nagukunda cyane. Ntabwo nimeze kuba kera. Kumva. Bigowe wowe hangana ugatoye. Naza kubitekereza neza duhite dufata amata y'ikirumva ubundi duhite twigira dukora ubu reba ingaruka byatanga Betty yahita asenya yatangira akagenda agasenya urikumva ntabwo yagenda abwa yakirukana faranga aha ibyo nkubwira ko mbiza ariko none biragenda yashwana n'umugabo we ugasanga haje amakimbirane ahubwo nge bitari ibyo ngibyo ikibyimbi yo gihari uragikanda kikameneka sekibi sekibi we aha ibyo nkubwira ko mbiza ariko none biragenda yashwana n'umugabo we ugasanga haje amakimbirane ahubwo nge bitari ibyo ngibyo ikibyimbi yo gihari uragikanda kikameneka ibintu byo kukirakara no gikomeza kibyimbiriyo ahubwo birahari nige uzashiduka no rugo ruhiye rwose reka tuvuge kuri ariko iyo mana yawe ya buri munsi abanza nyine wumva abona wabaye n'amashapure reka gusenga imana Valentine bikamubwire byanga bikunda araza kuva hano runo rugo rudasenyutse byanga bikunda ari ikintu kiri mu mukure ndumva ushoboye uri kumva tutagiye guteranya abantu bose ngusange umugore n'umugabo bararyanye fesho nesho ne va ntegeye kushura Betty ngo ni kigoryo. Siriye sako.
Rasira numuntu asaba imbabazi. Umuntu ushobora kubwira ntiyisubire. Yine ngiye mangerageza nanjye shyiremwa ku buvandimwe. Wende jo hatazagira ikiba ngo sinagize icyo mbikoraho. Ubwo nyine nasigaye ni inarirwa mu mwana. Ako reka nkubaze. Iyo urebye ubona Valentine ari umuntu. Iyo urebye wowe ugashishoza. Ni wa mwana utagishaka no kumvikana ni wa mukobwa uba wumva usize hehe ni wa mukobwa wumva uko ise ari yiwe urikumva n'uru rugo wa mu bubashe yarujukuramo twese tukagenda ako byo bivuga no ko Valentine n'abagaza kwa mukuru kandi ni na mukuru ni uwo mukuru kuri ngewe ariko iyo nakora nyine wagira ngo ararose nge mba muri iyo kira ngera yingemye bumva ko usaba imbabazi ni Valentine wari gusaba imbabazi nshanda wanasabura imbabazi pe napfukamye ninginga bete ariko nabona nadatabyumva ako se shana senze rwose nari nagaraje ku mutima barana naraye ntasenzeriye uriko ako ibyo bavandimwe na wabivamo none se shana muvandimwe wabugira ute nyine kwiyakunane nyine ariko reka nkubaze biriya bintu uvuga ngo ni igifu cya Valentine ni uko nyine atwite wenda bigiye kugaragara bigiye kujya hanze nakubwira nawe ikabyo nta nda Valentine mbese ubu urabona ndi umwana ubu igihe wabivugiye inda ntibigaragara wowe aha uzarindire urebe ngiye kirasi igifu ntabwo ari kuri igifu kimwe Valentine aze kunzi ko adasambana ninde waba warayimuteye ko basambana ubizi neza ko ari musaza wawe musaza urabona yakemera gutera Valentine ndazi ko abana n'umugore we ngo babara abakeye babo hanyuma se ubona Valentine ubona mva mu rugo ubona Valentine neza nawe ubona Valentine atarusha n'ubwenge musaza wanjye cyakigusha ako ku buryo Tony abuze ubwenge ku buryo yagenda akaryamana na Valentine uriya mwana akamutera inda ako musaza wawe ntabwo se ajya gufata gahunda yo kujya mu buriri bwa musaza wanjye ari umwana cyangwa ari umuntu. Nyine Valentine ashobora kujyayo kubwira ari. Na Tony nawe akaza kubwira ari nawe aribyo ari kumugenza ariko ntabwo yageze aho yamutera. Mbabarira Valentine ndamuzi. Biriya ni shatani tuba turi kumwe. Ubwo se Valentine aba yatwite yayijyana kuko atayijyana mu rugo. Wari uje ndashaka kukubaza niba utayibonye rwose umbwire ati ngiye nayibonye aha. Je grand frère nayo nigeze mbona rwose nayo nigeze mbona yaba nayibonye mese ni guheza cyangwa nkaba nabikoze hakiri kare ibintu biranshanze kabisa biranshanze pe kabisa grand frère rero ngerekanye ndi gukererwa ndi gukererwa kabisa kuko kufi yanjye urugiye nari ngiye ku ishuri nyine nk'ibisanzwe uciye anga oya reka njye kwisha akagende reka njye gushakira hose cyangwa urebe muri wa musego kuraraho naho undi muntu anwera amafaranga ni Jimmy ni gute nsange kofi yanjye munsi y'igitanda nataronye bika ko nta wundi tubana muri iyi nzu nta kibazo nzi ndaza kukubwira ho gato mu kanya umva yewe ko yewe urimo biki uri kuruka Ufite igifu kibi nawe rero nese wari warize icyo ku buryo ariko ubundi ni igifu arwaye eee murabizi neza eee niko wari warize iki wariye akawunga yego
Kuki wariye kawunga? Niko kari gahari. Niko. Biti akiye amafaranga ujyumwa yibi najya rwose. Akiye. Akiye rwose. Umva mbabwire. Ibyo mwakora byose. Ejo nuko wanashaka kumujyana kwa muganga. N'akazi ndemera nkareke. Kuko ndabona bitoroshye. Kwa muganga nyine basanze urwaye igifu. Please, itonde. Niba yaravuyeyo. Nyine nta mpamvu yo gusura kwa muganga n'ibi miti itari yamufasha wendira iracyari gukora. Hashize igihe kigani cyavuye kwa muganga. Urumva maze yaheruka mu cyumweru gishize. None imiti ntirakora. Ya ariko nyine tuza nyine ntabyo uzi nyine itonde. Ejo mu gitondo. Ube maso nshaka kujyana kwa muganga. Ntabwo bishoboka ubwo maze iminsi mvuye kwa muganga ngira kibireyo. Ko numva bihakana. Ama taxi voiture. Ko numva bihakana. Impamvu imiti mfite. Nyine gito. Rekera ngiye kumenya ko nkutwara kwa muganga. Beti. Wowe mu gitondo aho uya ngo utuwo mwanya ubyo kujya muri salo. Ugiye gukoresha imisatsi. Ariko ibyo bigo mwanya nkujye kuwuta rwose. Sibyo muze kunsaba amafaranga nta kibazo. Fata amafaranga yawe. Oya, yo nayo kugira ngo murye neza. Ariko se ndeka. Mu gitondo gutegura ibintu twa kwa muganga. Ntabwo hakanyigira urashyira kwa muganga. Oke, ugiye ujya kurwara iwanyu niba udakeneye kwa mutwa kwa muganga. Gukubitwa, kubabazwa ndetse no gusangira n'imbwa nibwo buzima abayemo. Nyuma y'uko nyina apfuye ise agashaka undi mugore ntabwo yongeye kubona amahoro. Amahoro umufuka w'ibijumba. Ntabirya guhera kuwa mbere mu gusa ku cyumweru kandi bo barya neza. Pole pose. Uriya mugore amfata nabi. Si ukuta Imana yemeye ko mama wanjye apfa. Imana ifite impamvu yabyemeye kandi Imana izabigufashamo basi ubeho neza. Ankorera ibintu bikomeye cyane kandi bibabaza. Basi kuki utabibwira papa wawe? Ako se papa muri buriya biriya bintu wakoze koko ni ibiki? Ibiki? Koko urabizi ko nari inshuti n'umugore wawe? Njye nakubeshye biriya bintu wahise ukora ntabwo nabyishimiye. Ibiki? Kugira ngo mama Mulisa apfe ataramara n'amezi atanu uhita ushaka undi mugore? Ni filime nziza cyane irimo isomo wakwigiramo. Jya kuri YouTube channel yitwa Motherland TV niho iri guca. My Step Mother, filime nshyashya.